ati uzadusubiriremo za nyandiko zivuga mu ndiba y'amarangamutima. Ndiba y'amarangamutima rero haberamo byinshi. Umugari kumbaza cya gitabo cya Rajinish. Ndiba y'amarangamutima harimo wowe wa nyawe. Uyu tubona inyuma n'ugerageza kwigira wowe. Uwo ngo utwereka uwo tuzi n'uwo ugerageza kwigira wowe. Hari wowe tuzi hakaba nuwo tutazi kandi tutazi aba mu ndiba y'amarangamutima yawe rwose. Inyandiko rero igaragaza uburyo kamere muntu idakuka, burya kamere muntu ntikuka. Niba kamere y'injangwe ari ukurya imbeba, ubwo ni urugero wenda mbahaye. Nubwo wajya uha injangwe inyama z'ubwoko bwose bushoboka ziryoshye cyane, ntabwo bizabibuza kubona imbeba ikayirukaho kubera ko kamere ntikuka. Kamere y'injangwe no kurya imbeba. Niba rero kamere y'injangwe ari kurya imbeba, nubwo wajya uyiha izindi nyama ziryoshye gute, ntabwo bizayibuza kubona imbeba ikayirukaho kubera ko kamere yayo ntikuka. No ku bantu rero niko bimera, turibuze kubibona mu ndiba y'amarangamutima haberamo byinshi. Umuntu rero ni igisobanuro cya kamere ye, kandi kamere ye niwe muntu. Ushatse umuntu washyiramo bihwanye na kamere ye. Hari kamere rero ugerageza kwerekana ari nayo sosiyete yakwigishije, akabona kamere iri imbere muri wowe ugerageza guhisha abantu. Iyo rero iba mu ndiba y'amarangamutima. Nibyo ngibyo Rajinisha agerageza gusobanura. Nubwo wagerageza kwibambarika kajana ukigaragaza nkaho wenda uri umwere hano hanze, urugero wenda nabahani nko ku bantu bakijijwe, ushaka kwigaragaza nk'umuntu ukijijwe koko, ariko ikintu ugomba kuzirikana uko kamere ikurimo idakuka. Niyo mpamvu muzumva umuntu ukijijwe cyangwa se umuntu w'umurokore akihandagaza ukumva aravuze ati kwa kundi isukari iba yazamutse, kwa kundi bajya bavuga ngo isukari ngo irazamutse, ukumva arihandagaje ati nashyira agakiza hasi tukabonana nkakwereka. Ubundi ushaka kubyumva neza wabyumvira kuri urwo rugero. Bibiliya nyishyire hasi tubonane, agakiza nkashyire hasi tubonane. Ni kigaragaza ko kamere imurimo ntikuka, ahubwo agerageza nyine kuyihisha, kuyishyingura cyangwa se akayisinziriza imbere muri we. Ibyo ni byo bita mu ndiba y'amarangamutima. Kamere kurimo rwose ntikuka. Kamere ushobora kugerageza kuyishyingura, biriya ujya imbere ya padiri ukihana biba bimeze nko gusinziriza kamere. Kuriya ujya mu cyumba cy'amashengesho ukihana biba bimeze nko gusinziriza kamere mbi. Kuriya uhiga umuhigo ukavuga uti sinzongera gusoma ku nzoga, sinzongera ibi, sinzongera ibi, biba bimeze nko gusinziriza kamere mbi. Ni byiza pe no kubyaturuka bivuga ni byiza, ariko se koko birasinzira? Kamere ntikuka. Kubera icyo umwanditsi avuga ko kamere idakuka, nuko mu ndiba y'amarangamutima haberamo byinshi. Ibyo ni byo tugiye kurebera hamwe. Kuki kamere rero idakuka? Nuko ibintu ufata nka kamere mbi yawe, iyo ubisinzirije cyangwa se iyo ugerageje kubishyingura, ubishyingura mu gice sosiyete itabonesha amazu, abakugaragiye batabonesha amazu. Ariko n'ubundi kiba kikurimo, icyo kintu washyinguye kiba gihari rwose, ni ahantu kijya, isaha n'isaha gishobora gukanguka. Niyo mpamvu nyine umuntu ashyira agakiza hasi akabanza agahangana nawe igihe isukari yazamutse. Nta muntu wihana icyaha runaka, ikintu akora ni ukugisinziriza. Isaha n'isaha rero gishobora gukanguka. Kwihana rero ni iki? Kwihana ni ugusinziriza kamere mbi yawe. Kamere nziza ushobora kuyifata nk'inyamaswa y'inyamahoro ikubamo, kamere mbi ukayifata nk'inyamaswa mbi ikubamo. Wowe mubi nawe mwiza. Iyo wihaniye kamere mbi rero uba usinzirije iyo nyamaswa mbi. Gusinzira rero bibamo inzego, wenda ibyo nabyo twazabishakira chapitre yabyo. Inzego zo gusinzira, urwego rwa mbere ni urwego uba usinziriye ariko wenda akakoma kose wahita unakanguka. Ubusinzire bya nyirarureshwa babyita light sleep. Uburi nko kuri 5% byo gusinzira. Uburi rwose nko kuri 5% byo gusinzira. Hagakurikira rero urwego rwa kabiri aribyo bita deep sleep. Uburi nko kuri 45%. Aha niho butangiye gusinzira,
urwego rwa gatatu hari ibyo bita delta waves hari ibyo bita beta waves hari ibyo bita deepest sleep ya nibindi bitandukanye ndi bibyo ni ibindi umuntu azabigarukaho kuri ibijyanye n'imisinzire n'inzego binyuramo kugira ngo umuntu yitwe kwa sinzire byanyaye byo gusa ibingibi nshobora kubihuriza mu nzego eshatu kugira ngo bashe kumva ishapitire y'umunsi hari gusinzira byanyirarureshwa ni kwa kundi uba usinziriye ariko wagukoraho nibiri kubiruhande rwawe ushobora kubyumva hari gusinzira byanyirarureshwa agakomye kose wahita ukanguka hakaba no gusinzira byimbitse hahandi wageze rwose uri no kurota kuburyo no waguterura yakujyana hakaba rero no gusinzira nk'umuntu uri muri koma kamere muntu rero ishobora gusinzirizwa kuri izo nzego z'ibitotsi niba ufite kamere yo kubeshya kamere mbi kamere ikintu runaka wenda ukavuga uti ndayihaninye ukayisinziriza hari igihe rero abantu bayisinziriza ku rwego rutandukanye hari umuntu ushobora kuyisinziriza byanyirarureshwa iyo isinzirije byanyirarureshwa ejo cyangwa ejo bundi uzongera ubeshya nta kabuza kubera ko isinziriye byanyirarureshwa isaha yari yose yakanguka ako ngako murimo murakumva ariko n'uyisinziriza byimbitse bya bindi rwose byo kuyigezayo bishobora kumara igihe kinini utabeshye ariko hari igihe gishobora kugera nabwo bigakanguka nubwo byatwara igihe kirekire cyangwa se bikaba gake gashoboka ariko bivuze ko ya kamere n'ubundi iracyakurimo nta hantu yagiye ikintu wakoze no kuyisinziriza byimbitse mu gihe hari undi wayisinzirije byanyarureshwa yabyihaninye ariko mu gitondo abisubiramo undi yabyihaninye amaru kweza atarabisubiramo umaze kweza atarabisubiramo yabisinzirije mu buryo bw'imbitsi ubisubiramo mu gitondo yabisinzirije byanyirarureshwa hakaba rero nushobora kubisinziriza ku rwego rwa koma uwo rero ni umuntu wamurikiwe ashobora gusinziriza kamere mbi ku rwego rwo kuyishyira muri koma uwo rero ashobora kumara ubuzima bwe bwose itarakanguka kamere rero ntabwo ikuka kubera kuko wayisinziriza kose ibikiri igice kikugize ntaho ijya ahubwo uwo wayisinzirije bigenda kumera nka byandi by'ibyaha twigeze kurebera hamwe bakubwira ko umunyabyaha wa nyawe n'uri mu ndiba y'amarangamutima uyu tubona inyuma ntabwo ari umunyabyaha wa nyawe mu ndiba y'amarangamutima niho hishurirwa by'ukuri icyaha n'iki kubera ko burya ibitwita ibyaha ni ibyazanywe na sosiyete tubamo n'ikimenyimenyi hari cyo mu Rwanda twita ikizira ugasanga muri Amerika ntabwo bakita ikizira kubera ko sosiyete ziratandukanye hari cyo twita kibi ugasanga ntabwo bakita kibi sosiyete ziratandukanye ni ibintu byazanywe na sosiyete buri wese mu ndiba y'amarangamutima ye harimo ubusobanuro nyabwo bw'ikiza n'ikibi niyo mpamvu nigeze kubabwira ko iki twita icyaha tukanacyihana mu madini gishobora kuba gihabanye no kuri nyako kw'icyaha cya nyacyo nubwo gishobora guhurirwaho n'abantu benshi mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera ko nk'iyo ugiye gushakisha umuzi w'ibyo abantu bita icyaha mu bijyanye n'iyiga ndimi ubundi ijambo icyaha risobanura mu rurimi rw'icyongereza ni sin ariko sin nayo ikomoka mu zindi ndimi ikomoka ku magambo ya kera y'ikidage ikidage cya kera cyane ariko nacyo kigakomoka ku gisanskrit nacyo cya kera cyane indimi nk'igisanskrit ni ururimi rwakomotswe n'indimi nyinshi ariko rusa naho rwazimye rwose urugero rw'amagambo harimo nk'ibyo bita sine sune zeni nk'igiye muri proto west germanic babyita sunju sunjo byose nibyo byagiye bivamo ijambo sin kubera ko umuzi ni sin sin san sin aya magambo rero mbere yasobanurwaga mu buryo buhabanye no ku ijambo ryakomotseho ribisobanura urugero nka zene niryo ryavuyemo sin zene kandi bisobanura kuba umunyakuri kutagira urwitwazo muri make kuba umutima utagucira urubanza bivuze ko icyaha ni igishobora gutuma mu ndiba y'umutima wawe hagucira urubanza muri make wowe n'indi bayo umutima nama wawe cyangwa se y'umutima wawe cyangwa yamaranga mutima yawe niba nta rubanza rurimo kabone nubwo isi yose yabigucira urubanza ariko mu ndi bayamaranga mutima yawe ukaba wumva uri umwere uri umunyakuri ntateka uzacirirwaho umucamanza wa mbere ni umutima nama wawe n'ikimenyimenyi n'urukiko rushobora kukugira umwere ariko mu mutima wawe umva ko ufite icyaha niba wumva uri umwere rero kabone nubwo isi yose yaba igukatira urwo gupfa
mundi bamaranga mutima yawe ukabumva ntacyo wishinja imbere ya kamera y'ubuzima uri umwere udacirirwa urubanza n'indi bamaranga mutima yawe wese ni umwere uwo niwe rero wabagara umuzen sini mu buryo bw'umuzi bikagira n'ikindi gisobanuro ari ngaho wenda ngo muzindi ndimi bavuga wenda kutabasha kwiyibuka cyangwa se kutimenya cyangwa se kwiyibagirwa kutisobanukirwa bitandukanye rero nibyo abanyamadini bita nyine icyaha kubera ko sine byaje kwicurika ahubwo bihabwa ibindi bisobanuro bihabanye cyane n'umuzi w'irijambo kuba umuzen ni nko kwimenya niba ariko navuga wiyize wese rero wisobanukiwe niwe ushobora kumenya icyaha icyo ari cyo kubera ko icyaha icyo bita cyiza n'icyo bita kibi kiba mu ndiba y'amaranga mutima yawe nibyo rero uyu mwanditsi agerageza gusobanura uwakangutse wese rero niwe ubasha gusobanukirwa iki cyaha ari cyo mu gihe utarakanguka bya nyabyo ntashobora kumenya kamere y'icyaha n'igisobanuro cy'icyaha icyo ari cyo abantu rero ngo barinda bapfa batarasobanukirwa neza ngo icyaha ni iki abantu barinda bapfa bakibeshya ku bijyanye n'icyaha akenshi biterwa nuko n'abatwigisha wende bijyanye n'icyaha icyo ari cyo babitwigisha uko babyigishijwe nabo cyangwa se uko sosiyete yabihisemo uko babimize bunguri kubera ko rero abantu benshi nyine bubaha cyane imigenzo n'imiziririzo ya sosiyete runaka batuyemo birangira hari ibintu bihuriweho bikitwa wenda icyaha bikitwa kamere mbi ibindi bikitwa kamere nziza ariko uko wayigobotora kose kamere ntikuka kubera ko ikintu ukora no kuyisinziriza muri za nzego z'ibitotsi twabonye haruguru ni ikivuga ko wowe n'umutima nama wawe wowe n'indi bayamaranga mutima yawe niho ukuri kubijyanye n'ikiza n'ikibi guherereye ikibi n'ikiza gihora muri wowe ahubwo gishingurwa mu ndiba y'amaranga mutima yawe cyangwa se gisinziririzwa mu ndiba y'amaranga mutima yawe kandi gitangaje uko wagisinziriza kajana cyangwa se uko wagishingura kajana menya ko nta hantu kirya ahubwo kigaragaza mu bundi buryo kamere muntu rero yomatanyijwe nawe ikindi iyo kamere niyo ishobora kugena icyo ashobora kwita cyiza cyangwa se akacyita kibi binyuze ku munzani w'amaranga mutima cyangwa se ku munzani w'indiba y'umutima n'amawe niyo mpamvu rero iyo wihana inyungu umuco runaka ushobora no gupfumurira ahandi hantu runaka utakekaga nigeze kubibabwira ndi gutebya kuri biriya byo gufana amakipe wenda umuntu ashobora kubikomoza mu kanya iyo uvuze uti nihaninye kunywa inzoga cyangwa se ndaziretse burundu nihaninye ubugome ukavuga uti nihaninye guhemuka n'ibindi bitandukanye ibyo wihaniye nta hantu bijya ni kamere yawe nuko ari kamere mbi ikintu ubukoze nuko biva muri dimansi imwe bikajya mu yindi biva muri conscious level bikajya muri unconscious level nubundi babikiri muri wowe imbere nta hantu bijya ariko biba byavuye ku rwego rumwe mu bijyanye n'iby'imitekerereze bikajya ku rundi rwego niyo mpamvu rero bavuga ngo kamere ntikuka injangwe ntiwayica ku mbeba nubwo wajya uyihinya amazinga n'iki buri munsi kamere ntikuka ubikuye mu cyiciro cy'ibyo werekana inyuma ukabishyira mu cyiciro cy'ibikugize ariko udashaka ku isi yose imenya ntibivuze yuko wabiretse burundu cyangwa se byatandukanyijwe nawe burundu no biba bikiri igice kikugize kandi ibyo byombi bihorana nawe nta hantu bijya nigeze kubaha urugero ushobora gufata umubiri wawe nk'inzu umuntu uri hanze hari uburyo arebamo inzu yawe iyo yirebeye inyuma ashobora kubona amarangi akabona indabyo akabona amavaze meza akabona umwanda inyuma y'inzu akabona ibihuru n'ibindi ibyo bifate nk'imico abantu bakuziho bakubonaho inyuma yaba myiza cyangwa mibi hanyuma imbere mu nzu harimo ibindi bintu bitandukanye harimo ibitanda harimo intebe harimo televiziyo harimo igikoni cyo mu nzu harimo n'ibindi bitandukanye abantu barebera inzu inyuma ntabwo babasha guhita babibona kubera ko ntabwo batobora ngo bajye imbere aho imbere rero ni mu ndiba y'amaranga mutima yawe cyangwa se mu ndiba y'umutima nama wawe ibyo nabyo bifate nk'ingeso nziza cyangwa se kamere nziza na kamere mbi byose ubyigiramo muri wowe imbere hakaba ibyo werekana inyuma hakaba n'ibyo udashaka ko abantu babona ugumisha imbere mu nzu akenshi hari ibintu ukora rwihishwa nawe urabizi bya bindi ukora kenshi uri wenyine bishobora kuba rero kamere nziza cyangwa se kamere mbi ibyiza n'ibyo rero bihora imbere mu nzu kimwe n'uko bihora inyuma mu nzu bishobora guhora imbere mu nzu cyangwa se bikaba biri inyuma y'inzu
ibyo byiza n'ibibi rero nushaka byita nyine kamere nziza cyangwa se kamere mbi iyo rero wihanye ikintu runaka gifate nko kuba abarebira inzu yawe inyuma hari ngahantu hari hari vaza y'ururabyo ishaje kuburyo yatezaga umwanda yatumaga abantu bakwibaza wenda wanywaga cyane ugasinda bikarangira abantu bose bashyize mu kaga bakugaragiye bose bagiye mu kaga noneho iyo ufashe umwanzuro ukavuga uti noneho gusinda ndabivuye inzoga nzivuyeho bivuze ko kuri ya nzu yawe niba iyo vaza ariyo turi kugereranya n'inzoga ufashe iyo vaze uyikura hanze uyijyana imbere mu nzu cyangwa se mu gikara abantu batabasha guhita bayibona urayisinzirije cyangwa se uyishyinguye hahandi uyikuye uhasimbuje indi vaze nziza urugero niba uretse inzoga ukajya utangira kujya mu rusengero birumvikana ubwo akabari uragasezereye utangiye kujya mu rusengero ariko ntabwo kamere yo kunywa inzoga yakutse kamere ntikuka nubundi iracyari igice kikugize niba icyo kintu cyo kunywa inzoga utagishyize muri koma uko byagenda kose kizakanguka hari iyo uzanyura ku kabari ukumva inyota irakwishe ukavuga uti reka nkwe kamwe n'ubundi nta myaka ijana gusa umuntu ugeze mu gikari imbere muri wowe azabasha kubona yavaze uko byagenda kose nuko rero ikijyanye na kamere kimeze nuko kamere imeze niyo mpamvu bavuga ngo kamere ntikuka iyi nyandiko rero ijyanye no mu ndiba y'amarangamutima cyangwa se mu ndiba y'umutima nama nicyo ngo ikishatse gusobanura ubikura ku rwego rumwe ukabishyira ku rundi rwego abari imbere mu nzu rero bashobora kumenya ibiri imbere muri wowe niyo mpamvu nk'umuntu mubana mu buzima bwa buri munsi ashaka kumenya kurusha abo muhura gake gashoboka imico ya mwene muntu rero igabanyijemo ibice bibiri hari wowe wanyawe ushyinguye muri wowe imbere cyangwa se usinziriye muri wowe imbere hakaba nawe wanyawe abantu tubona wowe wanyawe rero usinziriye muri wowe imbere wayigereranya nka kamere yawe ariko udashaka kwisi ibona hanyuma hakaba nawe wanyawe tubona inyuma uwo nguwo niyo shusho ugerageza kwereka isi igitangaje ni uko imico yawe yanyayo buryo umuntu yakwizera ni ya indi ishyinguye imbere muri wowe wenda udashaka kwerekana kubera ko iyo werekana abantu benshi bashobora guhita bayimenya mu buryo bworoshye cyane ariko hari indi iri imbere mu ndiba y'amarangamutima yawe nubwo uyihisha akajana ariko hari aho igera ikagutamaza waba ubizi cyangwa utabizi ni rwa rugero rero nigeze kubaha umuntu w'umuhanga mu by'imitekerereze umuhanga mu gusoma imico y'abantu ashobora kumenya wowe wanyawe ushyinguye imbere muri wowe akoresheje ibintu nawe udashobora gukeka mu nyandiko rero yitwa mu ndiba y'amarangamutima bagerageza kubisobanura ya muri make hari wowe wanyawe udashaka kwisibona uwo ni kamere yawe ni igice kikugize gisinziriye imbere muri wowe mu nyungu runaka hakaba nawe wanyawe ari we ushaka kwisibona akaba ari nawe nyine ukunze kugaragaza inyuma mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu umuntu ashobora kuba afite kamere yo gusuzugura ariko kubera ko wenda adafite imbaraga kubera ko ari umukene iyo kamere yo gusuzugura akayishyingura imbere muri we akigaragaza nk'umuntu uca bugufi kugira ngo abantu bamufashe ariko umuntu numuha amafaranga ukamuha imbaraga agasuzugura none azatangira kukagaragaza cya kintu cyari gisinziriye imbere muri we kizatangira noneho kwigaragaza ntabwo umuntu rero aba mubi kubera ko abonye imbaraga ahubwo abasanzwe ari mubi ubwo bubi bwe businziriye muri we ahubwo wenda bukaburizwamo kubera ko nta mbaraga afite uwo muntu rero yabonye imbaraga yabonye bukire yabonye amafaranga bwa bubi bwe buragaragara wowe wanyawe rero agizwe na kamere yawe yaba nziza cyangwa mbi ni ibice bikugize akenshi uhisha wowe wanyawe wibeshya kuri gushaka wenda kunezeza abantu rimwe na rimwe cyangwa se kwibombarika ku bantu kugira ngo ugire inyungu bakuraho cyangwa se ukabikorera kujyanisha na sosiyete ubamo niyo mpamvu utinya amagambo y'abantu ese bavuga iki ese ntangiye ibi n'ibi byagenda gute ibintu nk'ibyo ngibyo ubwoba kenshi nibwo butuma hari igice cyawe cya nyacyo gishyingurwa imbere muri cyangwa se gisinzirizwa imbere muri wo hanyuma rimwe na rimwe ukagaragaza wowe wabaringa inyuma ariko wowe abaringa nawe aba ari igice cyawe nuko ndi kubyita abaringa kimwe rero mu bintu bizakwereka ko hari ishusho yawe ya nyayo ishyinguye imbere muri wowe muri ubu buryo navugaga haruguru kandi wenda udashaka kwijya ahagaragara nuko imico ishyinguye imbere muri wowe akenshi guta amazi abinyuze mu byo unyuramo mu buzima bwa buri munsi akenshi nanone biba bikora ku marangamutima yawe ushobora kumbwira filime ukunda ubwoko bwa filime ukunda ngo amenye imico isinziriye muri wowe
Ushobora kumbwira ikipe ufana nkamenya imico isinziriye muri wowe. Nkamenya wowe wanyawe. Ushingura kamera yawe muri wowe ikagutamariza mu bindi bintu bikora ku maranga mutima yawe. Ko numara kumva kano kantu uramenya ko nta kintu na kimwe wareka burundu. Numbogo wakwitwa ko wakiretse burundu umaze imyaka 5 wenda utabeshye cyangwa se udakora ubugome. Ndibuze kubaho urugero wenda nko kuri kamere y'ubugome, kamere yo yishyari, kamere yo kwifuza kubona abandi bababaye. Iyo kamere ushobora kwibwira ko wayirenze, wayisinzirije cyangwa se wishyize muri koma. Ariko ikigaragaza mu bundi buryo. Nibwo nabahagamo urugero muri bijyanye n'amakipe abantu bafana. Reka mpere wenda nko kuri bya n'abagiye by'abafana b'umupira w'amaguru cyangwa se abafana b'amakipe runaka. Uzasanga umuntu afana ikipe wenda ihora itsinda ayandi yose igatwara ibikombe. Cyangwa se ugasanga umuntu afana ikipe itagitwara igikombe. Ariko kenshi gatungurana ikaba yakoze isoni za kipe z'ibigugu. Cyangwa ugasanga umuntu yihebeye ikipe runaka itagitwara igikombe na rimwe. Ndetse ahubwo y'insina ngufi ku buryo izindi ziyogeraho uburimiro ni inyantege nke. Ariko ugasanga no kuyivaho byaramunaniye ahora yifana. Ibyo nabyo byihishemo ya kamere ye iri mu ndiba y'amarangamutima ye. Ya mico ugerageza gushyira imbere muri wowe cyangwa se washyinguye imbere muri wowe. Ni ukuvuga yagutamarije mu bindi bintu udashobora no gutekereza, mu bindi bintu ugirira urukundo. Burya ikipe ufana ishobora kugaragaza uri we mu buryo bw'indiba y'amarangamutima yawe. Iyo umuntu afana ikipe ihora ibabaza izindi. Muri make nta kipe ihagarara imbere. Iyo mugiye guhura uri umufana w'indi kipe uba wizeye kuri bubabare byanze bikunze nyuma y'umukino kubera ko iri bugutsinda. Niba ufana ikipe iteye gutyo, mwiyigamo itekerereze hamwe n'izi nyandiko zo mu ndiba y'amarangamutima. Bavuga ko ngo hari kamere yo kubabaza abandi wasinzirije muri wowe. Ni urugero, ntabwo wayikorera mu ruhame ariko igutamariza mu ikipe ufana. Uri wa muntu wishimira kubona abandi bababaye kubera ko batsinzwe, ariko mu buzima busanzwe ntabwo wabigaragaza. Ahantu rero ushobora kubigaragariza hemewe horoshye ni mu gufana ikipe ibabaza abandi. Kamere yawe ni uko imeze. Kamere iri muri koma muri wowe ariko yigaragaje mu bundi buryo. Hari ahandi yatoboreye rero mu bintu bifata ku marangamutima yawe. Tekereza umuntu ukura ibyishimo mu kubona ikipe ye yababaje izindi kipe ku buryo bukabije, bikamushimisha cyane akumva aranezerewe, yageze ku gasongero k'umunezero akararanywa abyina insinzi kubera ko abandi bababaye. Muri we imbere yifitemo kamere yo kubabaza abandi ariko isinziriye muri we, wenda yisinzirije ku rugero runaka. Ariko abonye uburyo bwo kubababaza bitari mu mupira, burya byanamworohera cyane ko yabikora. Akenshi impamvu iyo mico itagaragara mu buzima bwa buri munsi ni uko bishobora guterwa n'uko wenda sosiyete arimo itabimwemerera cyangwa se nta buryo yabona yabikora. Ariko aramutse abonye uburyo burya ashobora rwose no kubishyira mu bikorwa. Aho kuba umugome ugirira abandi nabi mu buryo busanzwe bwitwa icyaha, yanahanirwa yaba umugome ushyigikira ikipe ibabaza benshi by'amarangamutima kubera kubatsinda binyuze mu mikino. Ni ukuvuga ya kamere isinziriye yimukiye mu mikino noneho. Uko washyingura kamere kose rero, menya ko kamere idakuka kubera ko n'ubundi ishobora no kuzatoborera ahandi mu bindi bintu udashobora no gutekereza, mu bindi bintu ukunda, muri filimu ukunda, mu ndirimbo ukunda, mu mikino ukunda n'ibindi bitandukanye. Uko wakwihana kamere kose ntabwo ikuka, ahubwo ikintu uba ukoze ni ukuyisinziriza ku rwego runaka. Igihe icyo ari cyo cyose rero yakanguka cyangwa se ukayisinziriza mu buryo bumwe igakangukira ahandi nko muri ibyo bintu ukunda mu buzima bwa buri munsi. N'ibiryo urya, ushobora kumbwira ibiryo ukunda kurya. Abahanga mwigamo itekerereza bakamenya kamere yawe ishinguye muri wowe cyangwa se ibyo ugerageza guhisha abantu. Niba ukunda ibintu biryohereye, niba ukunda ibintu bisharira, ibintu nk'ibyo ngibyo. Usinziriza kamere rero y'ubugome mu buzima busanzwe ariko ikakangukira mu ikipe runaka ufana, iyo kipe ikazajya ibigukorera. Ibyo utabasha kwikorera iyo kipe ikabigukorera. Nibyo nababwiye ko ikipe ufana, indirimbo ukunda, filimu ukunda, ibiryo ukunda bigaragaza wowe wanyawe usinziriye muri wowe, bigaragaza kamere yawe yanyawe. Muri make ni uko nguko buteye. Nk'iyo haramutse habayeho nk'ikintu runaka gituma ubwogo gutinya sosiyete buvaho, ya mico yawe noneho ijya ku karubanda
ugatangira kuyikoresha mu buzima bwose bwa buri munsi yaba kubo mubana cyangwa se abufite uburenganzira gutyo gutyo niyo mpamvu ajyaga mubona cyangwa se mukumva nk'umuntu aratunguranye yijanditse mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi birimo n'ubwicanyi rwose bukabije kandi ubusanzwe utabimukekera muri we haba hihishemo iyo kamere ariko yarasinziriye ku rwego runaka igihe rero ubwoba buvuyeho iyo kamere igahita ikanguka babimeze nk'ikirunga ikirunga rero kikaruka ibi ntabwo ari kuri kamere mbi gusa na kamere nziza niko bimera hari umuntu ubufana agakipe gato ariko kajya kanyuzamo kagatungurana ukumva ngo kashebeje nk'igikipe cy'ikigugu cyangwa se katsinze ikipe ikomeye kayikoze isoni nubundi uwo muntu nawe muri kamere ye aba yifitemo guca bugufi cyane akenshi abari n'umuntu mwiza wanga karengane muri wowe imbere wifitemo kutifuza kubona abanyantegenye bababara niyo mpamvu wishimira kubona hari agakipe k'akanyantegenye kahangamuye igihangange hari n'abantu bihambira ku ikipe itagitwara ibikombe ariko ntibayiveho rwose imyaka 20 gashira ikipe nta gikombe iratwara ariko akayigumaho nawe akajya yibaza ariko ikipe ubundi kukinyigumaho kandi ikomeza kumbabaza akenshi aba bantu muri kamere yawe nubundi baba ari babantu bazi kwizirika baba ndi batajya bapfa kuva kwizima mu buryo bworoshye baba ndi baruhuka ruko icyo biyemeje bakigezeho baba ndi babasha kwihanganira kuba mu buzima bwa ari bwo bwose akenshi baba ari n'abantu bavamo inshuti nziza ya yindi mizi ishobora kuramba ku icyo yakunze rwose kandi baba ari abanyakuri urwo ni urugero ruto yambahaye bw'uburyo kamere idakuka imico ushyinguye imbere muri wowe washyize muri koma cyangwa se wasinzirije udashaka kwigihagaragara ishobora kwigaragaza mu bundi buryo ikaguta amazi chapitre nk'izi rero ikintu ziba zigamije ni ukugufasha kwimenya kubera ko kwimenya n'urufunguzo rwa byose iyo wimenye rero ukamenya uko uteye ukamenya imico yawe bituma umenya uruhande rubi rwawe ukamenya n'uruhande rwiza rwawe ukamenya intege nke zawe ukamenya n'imbaraga zawe icyo gihe rero hahandi ufite intege nke ntabwo ariho utakariza imbaraga ahubwo imbaraga zawe uzishyira hahandi ufite ubushobozi kurushaho bigatuma rero utanga umusaruro uta uwo wari gutanga mu gihe imbaraga zawe utari kuzerekeza mu cyerekezo cya nyacyo kamere rero ku ruhande runini ntabwo ikuka rwose imeze nk'ikirunga kiba gisinziriye gishobora guturika isaha yari yose gishobora kuruka isaha yari yose kandi nubwo kitaruka imyaka myinshi gishobora gutoborera ahandi hantu runaka ntihabura kotsi ako kotsi rero niko kigaragaza mu bindi bintu ushyiraho amarangamutima yawe